Tempo has reached critical level. Agakomana, ese abantu b'iki gihe nta nubwo mwubahaga abantu bakuru? Sasa uri cyangwa ubundi wowe? Ako se ngo nzi umuzungu, noneho Uri mbimenye wakafakanira. Ubwira Itonde mbanze mubwire ya muko. Ubaswara i Kigali ntabwo bikora. Oya, wabaye witoncisha bugufi. Nakwemeza. Comwa tora tora toga. Ubundi si uri cyane. Itonde tubanze twumvikane. Uri cyane bakwita. Aho utekereje neza. Uri cyane. Ariko se reba utwenda muba mwiyambarishije. Tuba twiyambarishije saha. Nabo mwabyumva mukoze maso wagiye ubanga mu mashati. Uri cyane. Itonde mbanze mwibwire basi, genda ibivi iyo biva. Bivuye biva ko nibyo kwande, nibyo kwande, nibyo kwande. Ya mukono atakubahuka nange. Oya, ibyo Abana ni ibya- bato nta nubwo mucyubagaha abantu bakuru. Njye nshobora kuza Basi kubaka ubundi iki Kigali twumvikane, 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 cumwa ngo basi cisha bugufi. Okay, Mubwire. ngo nitonze. Cisha make. Kangerageze. Ubundi se kare kose wigiraga make, banze mparike rino gare. Utagenda, hagarara. Arega ntabwo Ukora kuri Ako se wacishije make? Jyana God ukajya have umenyera. mercy. Uzi imodoka mfite, uri kubona Ndi ndi umwana kugenda w'ikigo. kuri regare, ukazi ngo njyewe amafaranga ndagafite. Ushaka kuvuga iki? Ahubwo reka nkubwire. Ushaka kuvuga? Nubwo natavuze wenda ngo ukojeje ipine y'imoto yanjye. Nakwikundiye n'impamo ya Mungu. Gakundwe na Nyabingizi wanyu, ukundane. Yego komana y'isi. Ukunda. Uratwite se mbimenye? Ukundane. Wowe. Agiye gukunda nyoko. None se nta nubwo mama umugore wanjye arabizi ko nadakunda indaya basi. Ushaka ko Twumvikane. ushaka Twumvikane. kumwongezamo urushyi. Iri gare siko n'ubundi mfite amagare menshi yo kugendaho, iri gare reka ndiguhe siko. Aka Ako kagare nanjye gashaje kamara. agaturu kamwe gusa. Aka kagare gashaje kamara iki? None se n'ubu aka Kandi ubundi se kagare ubundi ubu karakora? Yego kamana, aka kagare karakora. Ubundi aka kagare karakora? Yego ko. Urabona amapiyesi yarashizemo. Amapiyesi. Ubundi se aka kagare gashaje, nta musego, nta ki, nta irangi ryashizeho. Wibajije kano kuri aka koga. kagare kanjye. Aka kantu ni agaciro no kugura. Ndakaguha imituro. Ntabwo nabiguha aka Yego kagare. komana y'isi. Urongeraho n'amafaranga. Amafaranga nga ndayaguha. Uyashyira ahangaha. Amafaranga ndayafite, ngenda gukubita izi ebyiri. Okay, agaturu kamwe. Agaturo kamwe gusa, igare timweru. Siba aka kagare. Ako se wakwakiriye? Aka kagare ase watse nkabanza nkanakareba. Ako se kuri ko kagize akawe se utarama? Aka ngaka kabaye akanjye. Yego ko Okay, nabe ndabyemeye. Ubundi ndi kumva n'inzu yanjye nayiguha bitewe Ariko uri kumbona wabanza ukandeba neza. Urateye mana Banza undebe yanjye. neza, urebe n'aka kagare Uzi ko- kawe uri kwirirwa wiratana. Ndajya kukagurisha mu nyombo kabisa. Urabona ukuntu gashaje. Ubundi Nta njyewe kintu na ibyo kimwe mfite dufite. byose nabiguha. Umva ye kado, reka tuvugane gatoya. Wasakore kumuhamagara. Nese bimeze bite? Ese wantwaje kano kagare tukakajyana hano imbere gatoya? Ni hariya hirya kuri la clôture. Gusa ari nkawe wakora. Hariya hirya, aka kagare rwose ndabona nari bikantwaza. Ese yo muko hejuru y'agaturu utaranama? Nyine turaza kuvugana mu kanya, subize. None se turahuriraga he kandi duhuriye mu muhanda? Aha ngaha urabizi ko ari niho turahurira. Kubita vutuvutu. Umva neza cyane, ndanaguhawa. Okay, narebe nyine ubwo. Uzaba nyine mbe wizunguza. Umva neza cyane, narebe nyine Umva se, tubanze. Ndaje nicare hano ndagutegereza uko Uhicare. byagenda Narebe kose. nansi ukuntu twaje, narebe uhicare, ndaje mu kanya narebe. Dore bibaye saa kumi Tugende n'ebyiri ngeze hariya. ndagutegereza nk'utunota dutatu twonyine. Kankagendeho numve ko ari kazima. Okay, tugende, ndaje mu Uzi no kanya. kuryicaraho. Umva ni Mana. neza, ndaguha umunyenga neza chérie. Banguka. N'iyi nzu sinakubwiye yuko imwe muri yo nayikwiriye, ibintu ubuza nawe by'imikino wagiye wisomera bya cyane. Neza uriya muntu rwa rusaza rwawe rwa Nzarureka ruriya rusaza nawe nubwo dukundanye. Nakwemereye kuguha inzu n'aka kanya ubaye umbwiye yuko wareka nyine wa musaza, njyewe naguha inzu, urumva? Njye namuretse. Namuretse pe, ni ukuri kw'Imana namuretse. Ariko rero Sinzasubira. nubwo natunyashe. Umva Hari nyashye ujya uri izindi nguzi. Hari ibintu nshaka ko dukoranye nawe. Ndashaka ako si ubuke baguzwe ibiti ngaho hirya. Ntabwo uriya musaza Wowe uriya musaza wawe simukunda, uramutinya? simukunda ni wowe. Ese uba urimo urakebaguzwa ibiti? Nase namukunda nkaza kukureba. Kuba niba ari ibintu njye nawe tuba Ni wowe nkunda. Mva nkubwire. Ni wowe nkunda. Wimbwira ibyo ngibyo iyo turi kumwe njye nawe ugakebaguzwa hepfo haruguru. Ese naba nagukunda Ntabwo nkaza muri ino nzu yawe? Uriya musaza wazamwishe noneho niba ari wowe ufite iyo. Nshakira ikintu kimwica basi. Njye n'ubundi hanze mbese. Ariko noneho n'undi simukunda habe na rimwe. Ako se koko amasaha 5 maze hano, ubu uriya mukobwa twavuganye iminota 3, ubu igare ryanjye sirihiye agaturu kamwe. I don't want peace. I want problems always. Kureba bosi wanjye n'ubundi mubwire ko igare rye ryagiye, nta kundi nyine sha agaturu ka noneho madamu aranyica. Uriya ntabwo ari madamu. Bari gutera. Ako se madamu. Mzee. Muzehe niso, muzehe ni. Uriya musaza n'amafaranga Usigaye ari uca inyuma ngo ni kuri bose. Uyu mugore wawe warabyibagiwe. Umugore wanjye. Akwiyamye n'undi munsi Ako muzehe. bose, Kanya twumvikane n'uwo nuko mukecuru ubaye bose, naho ubundi mba nk'umugaje. Iyo cyapfa ntabwo abantu b'inuza bigegera Bose mba nk'umugaje. Ariko nawe reka nkubwire, reka twumvikane. Oya, reka twumvikane. Aha uvuye ni mu gipangu cya so, ni icya nyoko. Uriya hariya kuri butike. Kumara y'iki? Nayo ngiye kugura isukari nsanga nayo. Reka narebe niho reba abadata we. Cyawe kwa mugabo nawe urananiye kubana nawe ngenda ubona ngiye kuza. Ubu koko uri kundutisha kariya kabosi. Uriya karakorwa. Ubwo nukandusha amafaranga. Nakuneka umutwe nzamusanga maze usigare wenyine. Ako twagiye twumva. Usigare yewe. Baba we. Kuko hari hari umukobwa. Ni agaturu kamwe konyine ngo igare ngo me. Barananiye. Utanze igare ku Oya, nta gare natanze, ahubwo mu kanya nari narihaye umuntu ngo agende azanire igare rumva nka nyuma y'iminota 3 araba ahageze. Umugabo arananiye, umugabo arananiye. Ako se, ako none se reka nkubwire, wowe wari uri mu biki? Njye twumvuye kuri butike. Muvuye gusenga muri kiriya cyumba. Nose twigeze twinjiramo. Amba twumvikane siko basi ako ndi kubyeba ku mutwe kanjye. Urananiye. Ni agaturu kamwe. Kubera uburayi uvuyemo uri kumva ko nanjye mvuye mu burayi. Ariko ndivuye mu burayi. Kandi urananiye wamburanye. Ubwo se ubwo ni igice ufite, reka hindukira turebe. Ni ngombwa se guhindukira kuko nshatse unyobeye. Uzi ko neza neza wagira ngo wicaye muri gome. Agomba gutaha mugenzi. God have Yagiye mercy upon us. kuzagusa n'ubundi usanga abafite amafaranga. Ariko sha. Ubundi namusanga ureba ibintu byose usibye niyo nama Imana igiye Reka twiyunge urumva. Wemeye se? Nitugera mu rugo turoroha. Wemeye urabona abakobwa. Ndakwemera nta n'undi muntu ugenda. Why are you running? Why are you running? Ariko umurebamo ibiki? Ariko Ubwo se urandusha se iki? Urandusha iki? ariya abanyasha afite. Umva nyine nyashe se nyashe wagiye kunshaka yewe ko nazo mfite. Ariko urabona uburyo ateye, wowe wagira ngo Reka wicaye muri. mugabo arananiye, wa mugabo urananiye. Ririya gare bosi yari yagukuyeho icyacu. N'undi ntabwo ari wowe udakoreye inyishyuza. Bosi reka ngo nzanamusanga mbaye nabigira inzira. Ubu igare ko waritanze. Ubu igare ko waritanze. Igare ako turapanga ukuntu ko wavomaga amazi tukabona n'icyo gihumbi cyo kurya, noneho tuzajya tugikurayo. Zisangira abakire bafite amafaranga. Sheri do winkoraho. Ni igare Iza ni andaya yawe, iyi ni andaya yawe. Sheri ni uyu nguyu wantwariye igare. Ni wowe ngo watwaye igare ry'umugabo wanjye. Igare ryanjye ndarishaka. Ubwo rero uzaye wiyambarishwa ubumini, wayambika amakariso ngo utware abagabo b'abandi. Abanze nkurabura. N'inzu mubamo nzayitwara na matera muraraho n'ikiyiko. Reka nkubwire Sheri uzamujyane. Niba utazi gutanga keya neza. Urananze. Nawe umwe ntabyo mushoboye usibye kuza murata amakariso sundi mushoboye iki? Ariko wari wa igare kweri Sheri, igare ukaritwara. Igare se watwaye zingahe Sheri? Ubu se ko ryambaga igihumbi cyo kuyongaburira abana banjye, ubu noneho barabahogoye. Nawe uzajyana. Baba data we. N'inzu ndayitwara. N'ubundi nkuguma.